Mwiriwe neza, mwiriwe. Mukore partage. Turi kumwe n'umushyitsi nk'uko bisanzwe. Mwiriwe neza, ndabasuje ni Bakame. Umunsi wanyu wagenze ute? Mumeze mute aho muri? Mukomeje no kwirinda COVID-19 dukurikiza amabwiriza yose duhabwa na Minisiteri y'Ubuzima. Mumeze mute ko mutigaragaza abisenge neza komanga bakomaza janja Wani koko hari bamwe ngo hodi ni muri Swahili nyirango. Mwiriwe neza mageza partage sangiza abandi. Kibayega mwana wa mama. Indirimbo urayizi? Ego. Nase batuzi. Muze mwebwe muvuga ngo muzi bisakuzo muzi kuzuza imigani muze hafa. Muze abisengereza bo mu Rwanda, abisengereza ba Côte d'Ivoire, abisengereza bari muri Ethiopia, abisengereza bari muri les Émirats Arabes Unis, abisengereza bari i Burayi, abisengereza bari muri Amerika, abisengereza bari mu Burayi mu Bubiligi, abisengereza bari muri Norvège, abisengereza bari muri Congo, abisengereza bari Brazzaville, bari Kinshasa, abisengereza bari Nairobi, abisengereza bari Kampala, abisengereza bari Bujumbura, abisengereza mwese turabategereje. Koko mugende mukomangira abisengereza ku isi yose aho bari baze hano. Abo muri Australia ndabizi ko baryamye ubwo muri Australia bararyamye. Abisengereza mwese dukore partage. Turifite imigani yo kuzuza tukagira n'ibisakuzo. Yego. Tukagira twavuze n'iki ngo mwahaserutse mwiriwe neza Jeanne. Super fan. N'Abakame ngo arahari bakajya usuza abantu bose bagukunda. Yego rwose ja. Nanjye ndakusuhuje n'abandi mwese muri kuza ikaze rwose. Mwamuke muzane n'imisambi. Abana imbere. Ego. Abana bicara imbere. Abana no guhera ku myaka igambye. Munsi ya 55. Mu Bakame wacu ariko kuki mwamutavuze ngo Bakame wanyu ariko ntacyo nange ni Kabakame kanjye. Mwiriweho ako kantu ndakabona top fan rwose top fan na Joseline nawe ni mu top fan abo bose. Partage yaramumpebeje mu gihe hari abisengereza ntazi aho baba bari kigeye bagifunga imiryango bagifungura bakigera gute reka tube tuba abarimo gufungura imiryango baza binjira. Aba top fans ndababona. Hakizimana Bosco nawe ndagusa arabanyandikira inbox. Mwese turabasuhuje. Yaramumpaye uramumpaye mwana wa mama. Urumva? Nziza nkunde mugabo we ujya Mutarama. Nkunde mugabo we baba wiriwe neza mwisengereza baba umeze ute baba mwese mukore partage mugende mukomanje hama tuzuze imigani migufiya tumenye munayisobanure nzane mu bantu bavuga imigani batazi icyo bivuze abantu bakaba bagucishamo ijisho kandi bakavuga ngo nguzi kuri ari umwisengereza wa Nyesi wamasengewe mwaba munsebeje cyane. Abantu bakavuga ngo kwari umwisengereza wa Masenge Nyesi nguzi ko ngo atazi ngo ibisobanuro by'imigani byaba bisebye. Mwana wa mama
shema ry'abasore ni wa rushingabe. Urumva ikinyarwanda? Urumva ikinyarwanda? Abisengeneza hafi. Abisengeneza. Ubwo mu gihe barimo kuza, reka rero ntangire mbabwire. Marie Therese, uraho Maria Therese? John Kabagamba, pastor, muraho neza, turishimiye kukubona. Courage rwose, servant of God. Ndishimye. If I'm one of them, thank you very much. Imana ishimwe. Ndaje imigani migufi ya muyisobanure n'ibisakuzo rwose muzigura nzamusaba inka muzayimba ndabizi nange kandi nzayubaha. Top fans bahari. Ngiye gushyiraho groupe y'abisengeneza. Ibintu biraryoshye, ibintu birashyushye. Nk'umugore wanjye, umugore wibanze ni nyirabisabo, nagiye kumusaba rero nsanga arabenga, yabutse kumusaba nsanga ararwaye, yaramumuhebeje. Ariko urumva ayo magambo Bakame mu ishyamba mujya bivuga. Umutezi w'inkarago yaramumuhebeje. N'urugimbuga yaramumuhebeje. Icyo gihe mujye mukora ubushakashatsi mumenye icyo ayo magambo avuga n'aho yaturutse. Yaramumuhebeje. Ndaje duhere ku migani migufi tugera tuvanga. Sakwe soma Bakamara dusakuza. Sakwe soma ubise urushyi rurumira. Aha ngo bakamakubisa urushyi rurumira. Ibisakuza hafi aho nimuzane amamigani mbakubita umugani mugufi. Ndababwira ikintu gishobora kuba noneho ko wacu umugani. Sakwe ngo Jean avuga ngo soma ngo akubise urushyi rurumira. Marie Therese ati masenge na Bakame muba amahoro kandi Imana ibarinde. Urakoze cyane Marie Therese. Jean ati ibara ry'inka. Wow. Nibyo? Yego, nibyo. Ibara Joseline ati nawe ni ibara ry'inka. Na Jean ati ibara ry'inka. Auguste twagira Yezu ndabasuhuza ndi igikoni. Yego di urakoze cyane twagira abantu bajye batubwira ahantu muri. Twabasuhuje twebwe natwe turani Kigali hano yitwa ku Kicukiro. Urakoze cyane igihe ari Gikondo. Maria Therese wowe uri hehe? Jean we turabizi ko ari muri Canada. Mageza turabizi ko ari muri Les Émirats Arabes Unis. Abari muri Europe mwese mujye mutubwira aho muri. Sibyo? Akubise urushyi rurumira ni ibara ry'inka. Wow. Ibijumba turebe uza kuzuza byose. Uza kutwuzuza byose aratwara ikijumba cyokeje. Ikijumba cyokeje. Reka rero mbabwira ibihe. Yego Dango urakoze cyane masenge wanyu kuri peka mwakoze abisengeneza. Ndajya mbabwira ikintu hamero mumbwire umugani mushobora kuba mwaca muri icyo gihe. Ugize umuntu w'inshuti Marie Therese ndi Musanze. Suza abanyamusanze bose ntureba kutuma bose tubasuhuza. Tubiye ubanye ugize umuntu w'inshuti. Yego. Mukabana akakuryarya ukamwihorera mugakomeza mukagendana mukabana wajya yagira ikibazo ukamuba hafi ariko akajya wenda akureba ukuntu akajya rimwe na rimwe akakubeshya ukamwihorera. Icyo gihe bene iyo mibane y'abo bantu umwe uwo nguwo wabibonye ko ariko biri hanyuma akamwihorera yacuwuhe mugani. Buretse rero yivuga yacuwuhe mugani ubana n'umuntu w'indyarya
akora kandi ibintu ubibona kandi ubibona ukamwihorera mugakomeza mukabana ukagira umunsi mukuru ntaze ukagira ibyago ntaze ariko wowe yashaka kugira ngo yego twagiranye icyo gisakuzo cyawe baraza bagomba bagisubiza ati sakwe imitima tanze imitima kuri mageza imitima Jane akavuga ngo indyarya ihimwa n'indyamirizi indyarya mukabana ukarenza ati indyarya ihimwa n'indyamirizi undi mugani muzana undi mugani muri ubwo buryo byagenda bite bamucira uwuhe mugani mukabana akakuryarya ukabyihorera ukabyirengagiza mukira babyita ukabirenza amaso yego ukabirenza amaso nkaho mbese ntabyo ukigira nkaho ntabyo wabonye kandi mu by'ukuri ubizi Jeanne aratubwira ngo indyarya ihimwa n'indyamirizi yego hanyuma undi mugani mugufi wacira uwo muntu yabivuga ngo iki mutubwire bakangaho komeza ubabaze tubwire rwose undi mugani wacira uwo muntu w'indyarya yagera ikobwa zirasetsa ahora akwereka ko agukunze kandi ntabihari mukagendana ariko se wowe mukomeza kugenda kandi warabonye ko ari indyarya urumva harimo ikibazo ariko mugakomeza mukihangana ukamwihanganira ukamwihanganira byakubwiye byose ukamwereka ko ntacyo bikubwiye kandi wowe wanamaze kubona ko harimo ikibazo ariko biremereye uba warashizeho ugacwa uba warashize Jeanne yatubwiye ngo indyarya ihimwa n'iki n'indyamisha ariko ko bonsoir merci beaucoup d'être là merci ubundi mugani nshobora kubabwira ahangaha naho nuko ngo urakoze cyane fura yanjye urakoze cyane darling Agnès urakoze cyane mukore partage Kwizera Ibrahim partage la vidéo partagez les vidéos mupartage hanyuma indi mugani ushobora kuvuga ngo utazi ubwenge ashima ubwe yego nibyo Jeanne yavuze nibyo indyarya ihimwa n'indyamirizi utazi ubwenge ashima ubwe ubwo abagira ngo yakurangisha akakuryarya ariko rero buriya nta nicyo biba binamaze kuko rega niyo ndyarya nayo iravunika iravunika urabona kuhora ubeshya umuntu ukamwereka ibintu bidashoboka wenda cyangwa se binashoboka kandi uri kubyerekana nawe yabibonye akakwihorera kuki wowe udatekereza impamvu ubundi aba yacecetse mu buzima ntimujya muhura nabyo utazi ubwenge agira ati ashima ubwe ukamukorera ibintu ukamuryarya kandi wenda kenshi tugenda akamenya wenda ko unamutaranga n'urugero akamenya ko utamukunda akamenya yuko nyine mubana mugasa nk'abana mugendera ku magi impamvu bavuga kugendera ku magi ni ukubera ko burya amagi aroroshye igihe cyose ashobora kuba akahora wigengesera ku muntu uvuga ngo utazi ubwenge ashima ubwe sako nyiramakangaza mutahe ariko bakamenya kuzajya dusakuzo tworoshye sinzi icyo mba mwayihaye sakwe nyiramakangaza mutahe ngo mutahe nyiramakangaza ngo mutahe ni iki sicyoroshye se uryarya ni bubi ngo mwagombye kubiganira nibyo nagombye abantu bagomba kubiganira super fan imbeho ku rugi nyiramakangaza ngo mutahe imbeho ku rugi na Jose muri Canada ngo imbeho ku rugi no muri na Joseline ati imbeho ku rugi imitima myinshi nibyo rwose mwabikoze. J'ai vu qu'on est en train de parler de certaines situations où des fois on peut présenter des proverbes. On est en train de mélanger avec les devinettes. Et là, on était en train de parler de l'hypocrisie. Il y a des proverbes et tu vois avec l'hypocrisie, tu vis avec quelqu'un, la personne est soit déjà intelligente, mais
Tu remarques ça, mais tu fais semblant de ne pas le remarquer. Et puis, il y a des proverbes dans notre culture, dans notre tradition, qui vont avec ce genre de personnes. C'est pour ça que on est en train de poser des questions et puis les gens répondent. Peut-être en français, on pourra le faire. Et tu pourrais aussi nous préparer la même chose. Hein. Et puis un jour, on va le faire ça. On va faire ça ici après la lecture de notre fameux livre. Merci d'être là quand même. Merci de nous envoyer tout le temps les cœurs. Mageza n'abandi mwagishoboye. Wa nyiramakanga ngo mutahe imbeho ku rugi. Yego. Undi mugani mugufi. Zambabwira ikintu gishobora kuba nkuko nabivuze hanyuma ubu nahinduye nyine uburyo. Ubu najyaga mvuga imigani mukayuzuza. Yego. Nahinduye uburyo. Nuko ukagira umuntu w'inshuti mukabana mugakundana akaza akajya kugirira neza ariko we nta buryarya burimo. Akajya kugirira neza mukumvikana wagira ikibazo akagufasha nawe wakigira nawe yakigira ukamufasha ukamuba hafi ukamufasha mbese abantu bakabana neza akagutura inzoga mu Rwanda kenshi bivuga nyine iyo nzoga hanyuma rero zana inzoga nzana iyindi mwana wa mama twiture macari waruvuze no kuvuga ngo muri iyo mibanire akagira ikintu kamutura nawe akazagutura nk'inshuti ni uwuhe mugani waca muri ubwo buryo ni uwuhe mugani waca muri ubwo buryo igijumba cyane ndabona nza kugiha bakame ni uwuhe mugani mufi waca uri muri ubwo buryo abantu bakagira iki hanyuma rero abantu mbese babanye neza atari biriya by'uburyarya twavugaga abantu bakabana byaba bimeze biti mwaca uwuhe mugani ineza yiturwa undi mugani akebo kajya iwa mugarura yego imigani mwarayimenye Marie Therese ati ineza yiturwa indi Keza Mike akavuga ngo ndagukunda cyane mubyeyi mwiza urakoze cyane Keza uri mwiza nk'izina ryawe uri Keza nawe urakoze cyane Wewe ni byiza kubwira umuntu ukaba umukunda nk'umungi bikeza akoze abisengereza ariko namwe murabimbwira ndabizi Keza akaba afite urukundo muri wakunda amasengenyeza akaba agomba kubimubwira Keza urakoze rwose urakoze cyane kandi nanjye ni kimwe nanjye ndagukunda kibazo n'uya mugabo wanyu uvuga azi ko ijambo gukunda nyine ni irye wenyine ariko reka bikubwiye nawe ndabukura impamvu uvuze ngo ashobora kugira ngo n'undi muntu nyine ariko nyine impundu ziratandukanye Keza nanjye ndagukunda nshuti yanjye urakoze ni byiza ko wabivuze kuko harimo abantu bakunda umuntu ntabikubwira akazabigumana mwamara gutandukana nyamara nagombaga namukundaga ariko Keza ateye intambwe aravuga ngo masenge ndagukunda cyane mubyeyi mwiza waba uri wose wajya uvuga ati Keza arambwiye arankunda gutya kandi ibyo umbwiye nawe bizakugirirweho kandi nawe uzabibwirwe n'uwawe ari n'amagambo mama yajya akunda kumbwira nakora ikintu akambwira ngo iki ngiki nawe uzakigirirwe n'uwawe nawe Keza nawe uzabibwirwe n'ugukunda urakoze Imana iguhe umugisha hanyuma nkusemure nasemuye ariko namusemuriye ntabwo ushobora gusemura imigani reka byafata umwanya munini nzabimubwira turi kumwe L'hypocrisie est l'égale de la mauvaise foi qui est la chose la mieux partagée au monde. Ah bon? L'hypocrisie est la chose la quoi? Est la chose la mieux partagée au monde, c'est pas vrai. C'est mauvais ça, si c'est normalement l'amour devait être la chose la plus partagée au monde. Merci de ta participation quand même. Ouais, donc, on est en train de parler de ce genre de choses. Et sinon, tu peux nous envoyer aussi un proverbe qui parle de l'hypocrisie, comme quoi l'hypocrisie n'est pas bonne. Voilà. Nous, on continue dans notre langue nationale, en Kinyarwanda. Hariya uriya mugari nawe navuze witwa ngo iki uriya mugabo nawe rero ubanza
igihanganye nyine urabyumva akebo twavuga iriya migani umuntu yagukoreye ikintu cyiza mubana neza akakwitura neza nawe ukamwitura iyindi gusura ukamusura yarwara ukamurwaza nawe yarwara ukajya kumurwaza umugani waba wamucira ni akebo kajya iwamugarura. murakoze cyane. hanyuma komeza tugukurikira ibisakuzo sakwe soma denderi aha denderi ngo denderi sakwe mukambere n'umutwe gisakuzo ukuri da nange se nagishobora ngaho bisenyereza nibasubiza sakwe denderi ngo rukwavu ruje ruzanye ngo denderi jango denderi sakwe ngo denderi mukamana naje abisubize sakoza asigaye abizi muri Canada ngo ni batubwire ngo sakwe rukwavu ruturutse mu ishyamba rya Makamere ravuga ngo denderi cyane ntago bizi nyiratanga imana namageze mva ko wigenje sakwe ngo denderi Marie Teresa ngo ifaranga ku meza ngo nkuyemo akanjye karenge dore ko ntigenje. partage musangize abandi video, partage mutange n'imitima sheri koko le cœur denderi bujanye akuyemo ake karenge. Marie Teresa ufiteho ukuntu nyine ariko ntago ari byo. Ego inda mu ruhara reka ngerageze denderi ariko ja ubwo urumva bihuriye hehe na denderi gusa inda mu ruhara iyo igenda ivuga ngo denderi kandi ngo naga ntago nyizi ariko ni uri muri abikurura ukumva nyine banye bavuga hamara ariho abantu babaho gutyo akaba icyo bita gushyushya inkuru wenda atanayizi nanjye nkabyinjiramo inzogera z'abahigi byibuze Josire ariko nanjye ntabwo nzi igisubizo. Jeanne muri Canada katubwira ngo inda mu ruhara ngo reka gerageza ariko ariko nibyo Jeanne nagera urumva si kimwe nk'umuntu utari kuvuga ariko arimo aravuga nyine ukakatubwira ntabwo ari kimwe nabise kuki nabisiga n'abandi bari mu madirishya nabise abahengerezi abahengerezi twabise abahengerezi abantu bari mu madirishya twabise abantu abahengerezi abantu bahengereza twabise abahengerezi abana mwicara imbere kandi ku misambi murumva hanyuma abahengerezi muhagarare yego sakwe ngo denderi mukamana nakatubwira ngo inda mu ruhara aravuze noneho ngo iridegembye none se abari yonyine ariko none se abari ndimwe nibyo kandi ngo nange sinzi icyo bivuga ni bakame irimo kutusarereza itubwira ibisakuzo bigoye ngaho barambwiye ibyo ndi kuzana bari guhita babisubiza none nibura nyine ndabavangiye ngo denderi uraza kukibaha nange ntago nyizi mukime tukiguhe ngo ni mukimuhe Joseline ngo yari inzogera z'abahigi ariko nawe yakosha Joseline ngende umva ibyo yavuga yaba ari byo ntabwo ari byo. Joseline akavuga ngo cyangwa ngo ni amayugi y'abahigi byibuze ariko umugani yatamaje yaravuga ngo aratagenda avuga ngo denderi niyo ngende umva ari byo. Jeanne bakavuga ngo ngicyo rero ngo twara ibisakuzo byawe ngo ngicyo Jean Claude ariko Jean Claude hategekima buriya wabagaye ariko Jean Claude narakurakariye ngewe Masenge kandi ntabwo nibyo ko Masenge w'umuntu akurakarira ngo Jean Claude hategekimana ariko hategekima denderi sakwe denderi nawe Jean Claude yavuze ngo ngicyo na Auguste twagira Yesu nawe yavuze ngo ngicyo Mama Teresa nawe yavuze ngo ngicyo sakwe denderi igisubizo ni faranga kuri sima. Iyo ukubise igiceri hasi kigenda kibarangwa kibaho de cyo kanyiza nahubwo bikore bumbi urajyana nawe ufite ibiceri byo kudenderiza nakizana bakumva nibyo ngo denderi faranga kuri sima
mwabyumvise abisengeye neza mwumvise bakabibyo yavuze ngo denderi ngo twe no mu ishuri ifaranga bajyaga bakidusakuza hanyuma tukacyuzuza ifaranga rikajya kuri sima rikava mu denderi mwumvise anya ngo bugira ngo bishiyo ngo bugira gute akada ngiye ibyo ni bwa mbere maze nyari kumama ngo denderi ngo ni ifaranga ngo kuri sima nguratura bakama we ngo masanye naguye karoti aya ntabwo mbaragiye araturagiye ntabwo ndi kubaragira ngo denderi reka muhindimu oya ayidimu irasharira reka muhindimu denderi ngo ni ifaranga kuri sima yego ariko umuntu rero gusaka aho navukiye dore mfite imyaka yanjye 50 n'ubwa mbere n'ubu igisakuzo denderi ngo ifaranga kuri sima koko twere mu ishuri twarakize bakadusakuza none nawe Bakame nanjye ndaje ndakibasakuza bananiye ndakibasubirije ifaranga kuri sima ngo Bakame aratudendereje yose ngura bushiyo urabugira gute sako ngira ndi ikiri gisakuzo twumve hari ndi muntu yadusakuje igisakuzo haro kivuga ngo iki nasanze yateguye ariko nateguye mpita mbona birahuye niyo mpamvu urakoze cyane kukizana reka ngishake Kikuti yakoze kukiza reka ngishake we gisakuzo yakongera ukakizana sakwe we kiri hedi njye yadusakuje njyewe mbisoma ngo nta gutera icyo utazi utabonye sakwe ngo nagutera icyo utazi utabonye cyo sabwe byo naba abantu se bwose reka nizere ko ntago bakibayiwe nagutera icyo utazi utabonye ubuto bwa so na nyoko nakugira inama isumba izindi akabando k'iminsi ugaca kibona nimwe mugitanga igisakuzo nagutera icyo utazi utabonye ubuto bwa so na nyoko nakugira inama isumba izindi akabando k'iminsi ugaca kibona n'ubundi twakibabwiye ni ubuto bwa so na nyoko ubuto bwa so na nyoko ubundi kubisobanura mu buryo busanzwe ntabwo ubuto bwa so na nyoko ntabwo uba warabubonye ntabwo ubuzi barahura nyine bakakundana bakakubyara nagutera icyo utazi ntabwo bizi ntabwo wanabibonye icyo ugize amahirwe uricara gutya ukaganira nabo bakakubwira ubuto bwabo sibyo akamaraza kutubwira araza kutubwira bya bindi yavuze ko bakomeje kutudendereza ubuto bwa sora yo kwa kundi uko yari yamwe kutubwira ukuntu babagaho ukuntu yajyaga ajya kwiga ku ishuri bya bindi yavugaga n'ibiki reka rero none mbabwimba sabe umugani umwe hama ndebe ko mu tubwira Bakama tubwira ukuntu avoir un comportement hypocrite c'est être lâché malhonnête merci c'est pas recommandé il faut que les plus petits sachent être corrects être sincères au niveau relationnel voilà merci beaucoup chérie Coco pour ta contribution kavuga utobwa sonanya sibyo ni ukuvuga ngo muri urwo rwego uba uri muto ubwo ibyo birangira kuvuga ku rubyiruko tuvuge umwana ni mutoya umwana aracyari nyine muto arafite amaraso ashyushye ukamubwira ntiyumve ukamugira inama ntiyumve yarangiza akazahura n'ibizazane ukamubwira ati wa mwana wagiye wiga akanga kwiga se wa mwana we agatangira akajya wenda mu biyobyabwenge ntabwo ari byiza wamubwira uti wa mwana waretse kubinywa ntuzagire ngo sinakubwiye untura agahinda naraguhanyukanaga ijosi urumva
wamuhana akanaga ijosi, wamubwira uti kuzerera ntabwo ari byiza, ugomba kumvira amategeko ukumva atabyumva, wamubwira uti COVID-19 ni mbi, ukaraba intoki, kwambara agapfukamunwa, ingendo zitari ngombwa uzirinde, uhana intera hagati y'umuntu n'undi, umuntu ntabyumve. Nyuma yaho akazafatana urumogi, akazamufata arimo kunywa urumogi bakamufunga. Hanyuma yaho muri uko kutumva kwe akaba yanduye COVID-19. Muri uko kutumva kwe ari nk'umukobwa akaba abyaye inda itateganyijwe. Muri uko kutumva kwe mu ishuri bakaba baramwirukanye. Umuntu nk'uwo nguwo umugani wamucira ni uwuhe? Umuntu nk'uwo turaza kugisoma twagira kandi urakoze cyane. Sakwe soma abana baye bikwije impindu bose. Ego turaza kugisoma ariko niba bagitekerezaho. Sakwe soma abana baye bikwije impindu bose. Iki gisakuzo kandi kirazwe, twigeze kukivuga hano. Hanyuma uwo muntu babwira ntiyumve, umugani wamucira mugufi aba ari uwuhe? Nishyiriremo Sebatunzi. Zana inziga nzana iyindi mwana wa mama. Joseline Ange Gardier, uraho neza? Karibu mu bisenge neza, kaze neza mu bisenge neza. Aravuga ngo nyamwanga kumva ntiyanze kubona. Murakoze cyane Josephine Ange Gardier. Ego yaravuze ngo nyamwanga kumva ntiyanze kubona. Undi mugani wamucira ni uwuhe? Mwana wa mama cyari kibayaga mwana wa mama ndimekaga mwana wa mama. Undi mugani wanze kumvira se na nyina yumvira ijeri. Niko Inhatangimana atubwiye. Wanze kumvira se na nyina yumvira ijeri. Kumvira ijeri, wumvira ijeri, wivura ijeri rivuga nabi cyane. Ijeri urarizi? Yego. Ni iki? Ngira bisenyereza batarizi. Ni agasimba gakunda kuvuga nijoro ngewe ko nkazi. Wanze kumvira se na nyina yumvira n'akajeri kanavuga nabi cyane, kaba kari nko mu byatsi cyangwa se nyine ahantu. Ni ikimenyetso kitari cyiza. Amajeri wanze kumvira se na nyina yumvira ijeri, nyamwanga kumva ntiyanze kubona. Wanze kumva ariko ntuzanga kubona. Ntuzanga kubona ibihano bazikugezeho. Ntuzanga kubona ufungwa bagucira urubanza ko wanyweye ibiyobyabwenge. Ntuzanga kumva kujya ku bitaro kubera ko wanze gukaraba, kubera ko wanze guhana intera na bagenzi bawe, wanze kwirinda ingendo zitateganyijwe, wanze kwambara agapfukamunwa ukarwara. Nyamwanga kumva ntiyanze kubona. Ntiwanga kumva ibyo barimo kukubwira ariko kubibona. Nyamwanga kumva ntiyanze kubona. Ntabwo byakunda kubanga kubibona. Urakoze cyane Cecile ati turagukunda masenge, iyi nanga mean a lot to me. Thank you Cecile. Urayikunda natwe turagukunda Cecile, urabizi kandi nawe urabizi siko tugukunda. Sangarabenga kandike nka Cecile ko arimo kumva yumva ko iyo form musical iyo ndirimbo irimo iri kwibutsa iki watubwiye Cecile? Kimwe mu byo kwibutsa umutezi w'inkarago yaramuhebeje n'urugimbu. Iyo bajyaga mbabwire rero ntabwo Imana ishimwe, ntabwo mu buzima bwanjye ntabwo ndajya imbere y'umupfumu. Imana yarabindinze ariko kubera gukunda Ikinyarwanda no gusoma kera kambivuge Cecile ugiye gutuma mvuga ibi.
njye gutuma mvuga kuri iyi aha baravuga ngo umuvubyi hari umuraguzi w'umutwe abantu baraguza umutwe yibutsa niko kwibutsa papa ni ukuri papa kandi bari imfura pe ngira amahirwe ko nagize amahirwe yo kumenya papa wa Cecile nibyo pe rwose ariko nta kundi nyine ababyeyi birakwibutsa ngo nizo ndangagaciro zose tukuziho zose turumva aho byagiye byose bituruka no muri izi ndirimbo urukundo rero ubu navuga ngo byerekeye nk'iyo nabisoma niba wabona utaragize umwanya wo guhura nabo aravuga ngo umuraguzi w'umutwe yaramumpebeje naramukunze aramumpebya gutara amapoinkomu nibyo rwose aramumpebya atuma mukunda yamubwiye imico ye myiza aramumuhebya umuraguzi w'umutwe aramumpebeje umutezi w'inkarago ayo mu bijyanye n'umuco hari ibyo bagira bafata bagashyira nko ku nkoko bagashyira bita gutera inzuzi ibintu n'imico n'ibintu byajyaga biba kera tuvuge nko mu kugira ngo bajye gushyira kwimika umuntu bakabanza bakaragura bakareba niba uwo muntu ari umunyamahoro niba ari umuntu utazateza cyangwa atari ufite ibintu by'imyaku ibintu nk'ibyo ngibyo niyo rero uyu nguyu avuga ati yaramumpebeje ubwo mutumye ninjira muri ibyo sanga ararwaye uwo nguwo nyine yakunze yaramumpebeje umutezi w'inkarago yaramumpebeje n'uw'urugimbu ngo bakoreshaga n'urugimbu urugimbu umukozi w'igikondo yaramumpebeje umuraguzi w'umuti gaho yaramumpebeje umuraguzi w'umuti mwana nasaki yaramumpaye uramumpaye mwana wa mama musindi iby'ububa n'ibyi databurya n'ingendo nziza kunde mugabo we simbuga urugembaga kunde mugabo we nzagomba mu kanyarwango maze baraye Ceci urishimye turakure turayumvise iyi nayo ni mu bitaramo byacu mu muco wacu harimo amagambo akomeye inanga nziza ya Sebatunzi dushimira n'urubyiruko rucuranga inanga rucuranga ibyo ni ibikoresho byacu bya gakondo bitanga n'umuziki mwiza nyamwanga kumva ibi ngibi murakoze ariko sinzi ko ari wowe wenyine wabimbwiye ariko bamageza kuki batigeze babimbwiye ariko nyiratangiye mabwo no kuvuga ko utigeze ubibona koko ariko ngo urakoze cyane ngo ariko rero urasa neza ku mutwe murakoze cyane n'imitima n'umutima ariko hari abantu rero bagira ubugugu mukajya n'ubugugu kuri kuvuga ko ibintu ari byiza ariko mwagiye mubivuga nibagize ibintu byiza mukanabivuga niba yambaye neza ukamubwira ko yambaye neza niba asa neza ku mutwe ukamubwira ko asa neza niba yakoze ikintu it's a kind of encouragement ukamutera imbaraga ukamubwira yuko ibintu ari bya bwose uko mutabonye ibyo Cecile yanditse abahengerezi bubasetse wabibwiye masenge abahengerezi barimo kureba ngo n'uko ko mutabibonye yego gusa nari maze iminsi ndimo kujya nyine ubwo umuntu aba yahindiye ingendo yabeza ni mudaza kuyishaka ariko hagati ahubwo turi hafi gusoza nyamwanga kumva twavuze ngo umugani uravuga ngo nyamwanga kumva ntiyanze kubona iyo umuntu amugira inama ntiyumve ni nyamwanga kumva ntiyanze kubona bageze ati ni ukuri tubabarire nuko nawe nabibonaga ko wabaye icyuki umuraguzi w'umugabo yaramumpebeje urakoze cyane mu mageza gashyira ingendo y'abeza di ingendo y'abeza murakoze cyane kuzuza uriya mugani mugufiya hanyuma izana ibisakuzo cya nyuma hanyuma rero kubera ibyo Cecile ambwiye reka nshyireho iyi ndirimbo
parampampam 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 ko ari mbona handitseho ngo orchestre imparaso wow ingendo y'abeza se urakoze kenshi nawe ni ingendo y'abeza dore gisakuye wa wundi wadusakuje cya cyabonaniye yigendeye nigendeye guhahiye shanga Yewe, hashya niko hadashya njye ibyo ntabwo mbizi kubivuga Ahiye nihehe koko. hahiye ngo yatwitse kuniba ibyo ngewe iyo mvugo ntabwo nyizi iyo ni iyabubu y'abato nkatwe yewe yabwiye ko ngiye ngomba kwishima mu buzima bwanjye yakoze cyane Cecile ingendo yabeza wehe twahinduye ingendo tugira isakuzo cya nyuma cyangwa se tuvuge ikisakuzo amanjye nkivuge hanyuma rero tugire dusezeraneho cyangwa n'abandi bakizi bakivuge takosa soma hari igisakuzo dukunda kuvuga ahangaha tureba kizwi hakurya urwererane hakuno urwererane tukiguhe ntureba twagira rero bazanga isakuzo ngo gikomeye avuga ngo cya kindi bavugaga Rwanyereza yagumye ngo mukimwe wasakuje nawe reka bagusakuje nasakuje ariko avuga ngo ni mukimuki ngicyo rwose Augustin ngo ngabo barakiguhaye cyose Cecilia ati inanga ngo ntimugwa nabi ikondera naryo ntiringwa nabi ni ukuri pe ingendo y'abeza ingendo y'abeza sako ngo Augustin isakuzo bakimuhaye akoze cyari cyoroshye ntabwo tukibuka neza turi kuwumva ariko ni wowe waravuze ngo muragihuriye oya icyo ni icya mbere wa wundi wa mbere hari undi muntu udusakuje mu kanya aracyanditse Mati utavunika sha urababana we aba bana ni beza pe nkabakamo aha abana banjye bikwije ibindi byose akoresha ikisakuzo twose twumva kivuga kenshi ni imirizo y'imbeba nibyo rwose Augustin nibyo ni imirizo y'imbeba abana banjye bikwije impindu bose ni imirizo y'imbeba indirimbo twibutsa kera mwebwe muri abana twebwe izo ndirimbo sesi iyo ndirimbo ukayibyina wambaye kereyo na shimbo rwose cyangwa wambaye kereyo na magisi niyo ngomba kuzayishyira muri wa gatanu ariko se ejo sinzi niba bizakunda ejo ntabwo bizakunda nisegu ejo ntabwo bizakunda ariko ubundi wa gatanu tuzategura igitaramo cya kindi kizaba kiba ngo mubyita ngo iki ariko abubura uzatwika babyita gutwika ariko njye ntabwo njya ntwika ni amagambo mashyashya ariko mu mivugire birumvikana urakoze umuhengerezi uje urakoze turakwakiriye batubwire ikintu cya nyuma ikintu wibuka urakoze cyane Augustin urakoze cyane tubwire iki ubwo reka tugiye gusoza isaha ndabona yari igeze reka atubwire ikintu buri wese atubwire hano ikintu yibuka mu bwana bwe Cecilia yatubwiye indirimbo nashyizemo indirimbo gutya ntabwo nari nzi ko azikunda abona zamwibukije papa Mageza tubwire iki kwibutsa icyo wibuka kera ukiri umwana Bakabere bari batubwira icyo yibuka kera akiri umwana urakoze ku mutima thank you for the hugs thank you for your kind message merci beaucoup pour votre gentil message
merci on reçoit thank you very much ngaho tubwire murakoze cyane rero ikintu nibuka cyajyaga kinangiza cyane iyo mu rugo babaga babinkoreye ibyo bintu reka twumve bakame ikintu bimwibutse twabaga dutetse nyine dutaramye kwa kundi musakuza mugaca imigani noneho bagatangira bakaguserereza ngo kanaka ngo aragukunda ye noneho ugahita wibaza ko nta n'ikintu muvugana ukarira amarira akenda kugushiramo ukora ko bavuze ngo ukundana yaba yakunose ari umukobwa icyo bitwaye ntabwo bakubwiraga umukobwa bakubwiraga umuhungu ngo kanaka ngo wowe n'akana kaze ngo twabonanye ngo turabizi neza ko mukundana noneho ukatekereza ko uwo muntu utanamukunda nta n'ikintu utamukunda koko umunsi ubwo wabaga umwanga nyine bakubwira murakundana ibyo gukundana by'abahungu n'abakobwa bakaba ari byo bagusererezamo bakaguserereza nyine bashakaga ikintu kiri bukubabaze se kiri butumurira noneho ugahita urira wahita ujya no mu buriri ukagenda utariye ukabura icyo gihe icyo kintu nibuka mu bwana bwanjye cyangizaga cyane ese rero tubwiye ukuntu yibuka papa nk'indirimbo nari ishyizemo maze wowe n'iki kikwiye n'icyo wibuka kera mu bwana bwawe mujye mudusangiza nk'umubanire iki ibyo byose byo niwe kurira wenda nk'ikiza icyo gihe baga baguserereje iwanyu ikiza wibuka ni nk'igiki ikintu kiza nibuka nko kuri noheli undi wacu badutekeraga umuceri n'inyama n'agafiriti ariko bakatudodeshereza n'imyenda mishyashya icyo gihe twumvaga bwatinze kugira ngo tujye gusenga abandi bana nyine batubone urumva ntabwo waba ugiye gusenga niba waba ugiye muri defile de mode kwerekana imyenda ntabwo byabaga bindimo nyine nk'umwana numvaga ko ngomba kugenda nca imbere y'abantu bakabona ko mama tugura imyenda mishyashya ibyo nyine ndabyibuka ngumva biranshimishije nyine kera nyiri umwana ko byari byanshimishaga Cecile baratubwira ngo aribuka ngo umugani w'ikirura ntabwo waguteraga ubwoba Oh ma chérie Kofi, bonsoir, merci beaucoup d'être là, merci, c'est gentil de ta présence, merci beaucoup. Abantu rero bo muri Afurika y'Iburengerazuba gahunda yacu barayikora bavuga ngo Kinyarwanda bakunda ukuntu kivugika niyo mpamvu akenshi hari igihe baza bakicara bakumva ngo baba bumva dusa nk'abaririmba kubera amasaku ariko nuko bimeze ururimi rwacu bararekana rwiza u Rwanda ni rwiza ururimi rwacu ni rwiza abantu baho ni beza bagira umutima mwiza bagenda neza bafite ingendo nziza umugani w'ikirura rero ngo niwo Cecile yibuka hari inkuru nababwiye niko muzi ko ejo nagiye kuri Isango Star yego na n'izindi televiziyo yagiye abantu muri nkagenda nkajyayo ariko ejo buriya niriwe kuri Isango ntabwo niriweyo nagiye gutanga ikinyarwanda ikiganiro mu kinyarwanda kivuga ku bijyanye n'ubushakashatsi buvuga n'icyo nyine ku iterambere ntabwo nari nababwiye iyo nkuru muze kuyireba kuri YouTube di Masenge wanyu ariho kuri Isango Star ikiganiro Isango Star mushyireho n'ubushakashatsi muraza kubona Masenge wanyu ariko nzagina basangiza hano kuri YouTube kiriho nuko bya kiganiro cyiza kiryoshye ndi kubona umuntu wo muri Yerika nuko turaganira baradutuma bivuga ngo gahunda yacu iragenda ifata iyindi ntera abantu bagenda bayikunda bakaduhamagara tukaganira nk'ibingibi twavuga byo kuganira ku muco ukuntu umuco wateza imbere igihugu ukuntu indangagaciro zacu twazibungabunga ibintu nk'ibyo ngibyo byose mageze akavuga ngo twacaga imigani ngo twagiye kwa sogokuru agakunda ni ukuri ntimwumva se ntimutubwire ngo agakunda kunyita ngo mugore wanjye bikansetsa nibyo sogokuru kwitaga umugore ariko nibyo abantu bakuru bakunda kwita abuzukuru babo yego nijye mbona nayo papa abyita njye ntabwo nagize amahirwe yo kubana na sogokuru ariko nkabona papa arabyita abisengereza mu muryango Cecile akavuga ngo ubutaha ngo yazatubwira gargantua sinzi uko babyandika matin d'Afrique inde mwebwe ni Cecile bari waba uzayitubwira bari uzabitubwira yego senge ntibavuga Masenge wanyu Masenge
masenge bivuze uraho neza anabakunzi anabakunzi twari twaragiye kuri iyi paji ya masenge Agnès ntiwabimenya masenge nyirasenge nyogosenge masenge ntibavuga bavuga nibyo ibyo uvuze rwose nibyo akavuga ngo yamwitaga ngo nyirasenge ngo byaramusetsaga cyane yewe ano bakunzi narakwandikiye ndabikubwira kuri page ndanayigusangiza ariko sinzi ukuntu byari byaragenze hanyuma rero ntarashize igihe kinini ngo icyuki cyanjye urakeye masenge mwiza ariko ninde wavuze ngo masenge wa ni uri bakame ni nyirasenge cyangwa ninjye niko byanditswe masenge wanyu ntibavuga bavuga nyogosenge cyangwa bakavuga nyirasenge arundi ariko yari uwawe ni masenge ngo byarasetsaga cyane ngo byaramusetsaga coucou Pauline bonsoir ma chérie tu vas bien merci d'être là bientôt ensemble yego die nukugira nugushyoma no kwihangana masenge niba nyogosenge wanyu nibyo bavuga nyogosenge cyangwa se nyirasenge nibyo hanyuma ikindi ibyo ngibyo by'abantu ukuntu baba babana bakabana mu mahoro bakabana mu mudendezo mu byishimo izo ntagaciro zose ni ngombwa yuko abantu bazisangira ubwo ni birabyo biri mu byo tuzaga tugenda nakoze cyane Ceci ko tuzajya tugenda tuganira twungurana ibitekerezo n'ibyo abantu baba baranyuzemo ariko biganisha ku guteza imbere umuco wacu. Merci beaucoup Pauline, merci beaucoup. Comment va Abidjan? J'ai appris qu'Abidjan il pleut là. Il pleut, c'est pendant l'été, il pleut là-bas. Ah, c'est ça le climat de la Côte d'Ivoire. Tu salues tout le monde là-bas. Hari ikintu ushaka kuvuga kindi cya nyuma, hari igisakuzo wari ufite cya nyuma. Hano bakunzi twavuze imigani migufi, tuvuga n'ibisakuzo. Imigani migufi tugerageza kubisobanura ikintu tukavuga tubiye nk'umuntu abana muntu ushobora kuba wamuhana ntiyumve, tukavuga ngo umugani ujyanye nawe bivuga ngo nyamwanga kumva ntiyanze kubona. Hanyuma tuvuga utazi ubwenge ashima ubwe. Iyo umuntu ubana n'umuntu ukabona ari indyarya kuryarya umunsi ku wundi ukagira ko rimwe na rimwe ukirengagiza, utazi ubwenge ashima ubwe. Hanyuma rero umuntu akaba yakugirira neza nawe ukamwitura. Agasozi kamanutse inka kazamuka indi. Wakoze rero kubana natwe. Ubwo rero igihe kirageze kugira ngo dutandukane, reka tubariki mugende muruhuke neza. Ubwo tuzongera imigani n'ibisakuzo no gusoma igitabo tuzongera kuwa kabiri. Hanyuma ibijyanye na siporo n'ibindi ubwo nibyo tuzagera tubivugana. Hanyuma igitaramo ejo simpamya ko kizashobora, ariko biramutse bikunze wenda byaba, ariko bidakunze mwabyumva igitaramo cy'abantu bari munsi y'imyaka 55. Oya, cyangwa se bari munsi, oya, bari hejuru y'imyaka 55 cy'abantu bakuze baza bambaye za magisi n'amapate na kare na shimbo kandi indirimbo zacu za kera. Ngo nawe sezera rero. Hanyuma tugiye kuruhuka. Mwakoze mwese mwaje muri Canada, i Burayi, mwese mu Rwanda, n'abandi mwaje guhengereza. Namwe mwakoze cyane. Wasezeye baka wasezeye ngende umva nashaka kubasezera none masenye nyine ngo dusezere. Reka dusezere. Mwakoze mwese, turabashimiye kuba mwifatanyije natwe muri uyu mwanya, mukaduha umwanya wanyu, mukadutega amatwi. Ni inkunga ikomeye kuri twebwe. Turishimye rero ko mwabanye natwe. Imana ibarinde, tuzasubira. Twese dufatanye turwanye jenoside n'ingengabitekerezo yayo. Twese dufatanye tubungabunge ururimi rwacu, tubungabunge indangagaciro ziri mu rurimi rwacu, no mu muco wacu. Tumwibagirwe ko ururimi rwacu rugira gute? Ruraduhuza. Ururimi rwacu ruraduhuza. Witeka abaturindire, reka dushyiremo aka karirimbo k'ingendo y'abeza dusezerane. Ingendo y'abeza we
ingendo y'abeza we, ingendo y'abeza we. Zana akajanja dusezere. Bye bye Nadia, bientôt ma chérie. Namwe mwese bye bye, Uwiteka turindane. Bye bye. Mwibagirwe ururimi rwacu rugira gute? ruraduhuza. Bye bye.